Ugira akanwa kabi, kandi ibintu ukora uri muri ino si. Sinjye wa mbere ukubwije ukuri, wa mugore we. Nabikubwiye no muri inbox, ndakubwira ati sinjye wa mbere ukubwije ukuri, sinanjye wa nyuma. Wa mugore we, uri umugome, uri umugome, uri umugambanyi, uri umugome, uri indyarya, uri umunyeshyari. Wa mugore we, uri umugome, uri indyarya, uri umunyeshyari. Ntacyo utakora ngo ubone views, ntacyo utakora ngo ubone views, n'iki na kimwe. Ntacyo utakora ngo ubone views wowe, nta na kimwe. Ntacyo utakora ngo ubone views, nta na kimwe utakora ngo ubone views. Wa mugore we, wa mugore, ndi kukubwira wowe ufite abana bangahe wowe, abo tungana n'abo nduta, ndi kubikubwira, ntacyo utakora ngo ubone views. Ibyo bibi wifuriza umuntu bijye bikubaho inshuro 1000, bizakugarukira inshuro 1000, bibe ku bawe bose. Nutaka ntihazagira ukumva. Wa kibi, wa sekibi we, mu izina rya Yesu. Sha, reka nkubwize ukuri, wa mugore we, nutaka ntihazagira ukumva, nutaka ntihazagira ukumva, nutaka ntihazagira ukumva. Wa mugore we, wa mugore we, ibintu wifuriza abantu, ibintu wifuriza abantu, ibi wifuriza abantu, ibibi wifuriza abantu, wa mugore we, sinshaka kumentioninga izina ryawe kuko rikurira iseseme, ndi no kugutekereza nkumva ndwaye umutwe. Wa mugore we, reka nkubwire, iyo gereza wifuriza abantu nawe uzayinjiremo, uyiboreremo n'izina ry'Imana, ndabikubwiye, cyangwa abawe bazayijyemo. Nta soni rero. Uzi yuko ngo abantu bagushimye? Icyo nkundira abantu, uzi ngo abantu bagushimye? Ndagupfunnye, ndongeye ndipfunnye. Uzi ngo abantu bagushimye? Ndakumwashije, n'ejo nzongera. Uzi ngo abantu bagushimye disi? Uzi ngo abantu bagushimye? Ikintu nkundira abantu banjye, baraza bakakwereka ko bagushyigikiye, ubundi bakangarukira. Mwah! Mwah! Ikintu nkundira abantu banjye, baraza bakakwereka ko bagushyigikiye, bakugaye, ubundi bakangarukira bakavuga ati mwana wanjye uriya nta kintu kimurimo, ntacyo dufata.